Right, nkwaye ikaze aho neza mutwe muri kano kanya uri no kureba bino ndi kukwigisha. Ndagira ngo ubwire ko wahisemo neza kandi ibi ngibi ari ibintu by'ingirakamaro dukenera mu buzima busanzwe. Amazina nitwa Sebahira Alex, naho YouTube channel ya ni yayindi ni K2K YouTube channel. You are all welcome. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wakora table muri Word. Kora, tugiye kurebera hamwe uburyo bwo gukora table cyangwa se table. Muri Word. Muri rino somo rero turifashisha uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ugukoresha Word nyirizina, aho ukoresha insert tool, noneho ukabasha gushyira tableau muri Word. Nkuko tubizi tableau ubundi igira icyo bita amakolamu, igira amakolamu ariyo mirongo iba ihagaze, noneho ikagira n'ama rows ariyo mirongo iba itambitse. Kolone ziba zihagaze, iba ari imyanya ihagaze, noneho rows iba ari imyanya itambitse. Uburyo bwo gukoresha insert rero buguha ubushoni ebyiri. Ubushoni ya mbere ubari ukudrawinga. Ubushoni ya mbere ibari ukudrawinga table. Wowe ukubishaka. Ubushoni ya kabiri ibari ukwinsatinga cyangwa se gushyira table muri Word yawe ukoresheje imibare. Kuvuga ukavuga ati ndashaka rows 5 cyangwa se ndashaka column rows 5 column 1 cyangwa rows 5 column 3 cyangwa se column 5 rows 1 bitewe wowe n'ingano ya table ushaka cyangwa se na content y'ibyo ushaka gushyira muri table. Bo katwihute tujye ku buryo bwa mbere bwo kuvuga uti wenda bwo guhitamo sat ugahitamo wenda ati table yangira ifite rows 3 na column wenda 5. Urabona table ihita igira gute, ihita yizana muri Word iguha option yo kuba nanone wasiba table yawe. Urabona urayisiba ukaba waselectinga imwe muri area ukaba wakongeraho wayimuvinga aho ushaka. Ubona nabyo birashoboka, shyira hano hasi wenda n'urugero wakongeramo indi korone mo hano hagati, kimwe n'uko nanone wayisiba nabyo biba bishoboka. Ubona wagenda wongeraho korone uko ushaka. Ubu ni uburyo bwa mbere. Uburyo bwa kabiri rero ni ugushushanya table yawe noneho uko ushaka. Ubwo turacyari muri Word, uja muri insert table draw table, aho ushushanyiriza table yawe ukaza ukayishushanya uko ushaka. Urabona iyi ngiyi nyishushanyije ari row imwe koloni imwe, n'ubundi ni nkaho table yanjye nagira akunda ishobora kuza gutya. Urabona hari uciyemo umurongo. Iyi option ni nayo nziza kubera yuko igufasha kuba washushanya table yawe uko ushaka. Ubona ko iguha uburyo bwo kuba washushanya table yawe uko ushaka, waba uyikura ku rupapuro uyishyira muri mashine cyangwa se ari table iri mu mutwe wawe ushaka gushyira kuki mu mashine. Ubona iguha option yo gushushanya table uko ushaka. Ubu ni uburyo bwa kabiri. Uburyo bwa gatatu noneho content zawe muri Excel ushaka kuzishyira muri Word. Ubundi ubwo ngubwo ni nabwo buryo bworoshye, ugatransfera table yawe
ukayivana muri Word, ukayivana muri Excel uyishira muri Word. Mbanze nsibe ibi ngibi kuko ubu ngubu byo twabirangije umusaba. Yo ukuntu uyikora uraza ngaho ndatuvuge ufite content zawe muri Excel ushaka kuzisharinga mugenzi wawe cyangwa se ushaka kuzongera muri document wanditse. Azanga ukabi ugaselectinga all ubwo ni control A. Control A ugaselectinga all none ukabi kopia byose. Mara kubikopia byose ukaza hano muri Word ukabi pastingamo. Yeah, urabona ko bihageze byose. Igikurikiyeho noneho ni table formatting cyangwa se uburyo table formatting. Igikurikiyeho ni table formatting cyangwa uburyo bwo kugira ngo ubashe gufitinga cyangwa gushyiramo hagati cyangwa gushyiramo uko ushaka table yawe muri document ya Word ugiye gusubmitinga cyangwa se ugiye gukoresha ibindi. Raza urugero wenda urashaka ko gutunganya iyi row yawe yo ku ruhande yitwa rank. Hano muri layout ushaka gutunganya ibyanditsemo ukaza muri cell margin. Ushobora kuvuga uti wenda nta space nshaka mu gutangira ukayishyira kuri zero right and left kuri zero right and left ugasanga urabona yuko inyuguti zawe zitaziyarenjinga zihereye kuri left kuri nta mwanya urimo urabona space ndetse n'ubigaruramo gato urabona hari harimo space aho itangirira. Noneho iyo uje hano muri layout cell margin baguha obushoni yo kuba watunganya ibintu byawe uko byanditse muri table bikajyamo neza uko ushaka. Aha ngaha ushobora kubishyira kuri zero ugakuramo ira space kugira ngo ibintu wanditse bibashe gufitinga muri table. Urabona yuko byose bihita bigira gute bihera nyine iruhande. Ubundi buryo bwa kabiri nanone ushobora kuza aha ngaha ona baguha bushoni yo kwa adjustinga uburebure bwa ntuze bwa korone yawe uburebure bwa rows yawe na urayigabanya gutyo cyangwa ukayongera. Ikindi cya kabiri iyi tebo nanone nubwo uba uyikuye muri Excel nayo iguha ubushoni yo kuba wakongeraho iki indi low urabona hano gusa yihitizamo ariko kubera ko hariya space yashize ntabwo ishobora kwanga kuzamo ariko iguha ubushoni wenda ngerageze kunsakungamo urabona nayo iguha ubushoni yo kongeraho indi low reka selection ahangaha iyi ngiyi urabona ya row yacu twongeyemo iriya. Ikindi kintu nanone wamenya ahangaha ni uko iki nanone biguha obushoni yo gukora alignment amagambo wanditsemo akaba yahera top center cyangwa se ukayashyiramo hagati. Urabona yuko table yawe ihita appearance yayo ihita ihinduka ushobora guheramo hagati kugera nk'aha ngaha ubona yuko ibyo wanditse bihereyemo hagati ukoresheje alignment. Ibi byose bikora in case of table formatting kugira ngo table yawe ifitinge muri Word.
Dusoza ubwo tumenye uburyo bwo gushyira table muri Word twifashishije ubwo uburyo bubiri. Uburyo bwa mbere ni ugukoresha insert irimo drawing, kuba wa drawing a table ukayiformatinga ukayikora uko ushaka cyangwa se ugakora ugashyiramo imibare. Umubare wa rows n'umubare wa column noneho table yawe igahitiza. Ubwa kabiri reka twigize yibitwike kuko twarangije kubimenya, ubundi dukurikizeho ubundi bumenyi bwagufasha mu buzima. Ubwo bumenyi ni ubuhe? Ni uburyo bwo gukonekta cyangwa se guhuza screen ya telefoni n'iya mashini. Ukaba wakoresha screen ya telefoni ya mashini ukayiprojecta muri telefoni cyangwa se screen ya telefoni ukayiprojecta muri mashini. Ibi byagufasha iki? Hari gishobora kuba uri gukoresha projecteur ushaka guprojecta ibiri muri telefoni yawe byereka abagukurikiye audience, cyangwa se ushaka gufata ibintu biri muri mashine yawe ukajya birebera muri telefone yawe. Uburyo bushoboka iyo mashini na telefoni bicometse kuri wireless. Reka dukomeze tubirebe. Right, nk'uko ubibona gutya rero urabona yuko screen ya telefone yanjye yaje hano kuri screen ya mashini. Urabona ushobora kuba wakwifashisha amashusho urafata kuri no screen ya telefone yawe ukabasha kuyaprojecta kuri mashini. Bikorwa bite rero? Urajya kuri Google Play ubundi udownloading software yitwa Let's View, noneho na downloading host yayo niyo urashyira kuri mashini. Ubwo urajya kuri Google andikemo Let's View app, then noneho icyo bisaba ni kimwe, ni uko telefone yawe iba iri kuri Wi-Fi imwe na computer yo uri guprojectaho iki telefone yawe. Uraza ngaha muri Google Play, uraza ngaha muri Play Store, then uhige iyi uwandikemo Let's View app, uhigemo Let's View. Ugemo Let's View app. Yeah. Ni ingi ifite ino icon. Ariko ngiye kubera ko nsanzwe nyifite nyine ntago ari ngombwa yuko ndibwirwe nyi downloading. No, uje no kuri machine, uje kuri Google wandike mo Let's View app. Undi no wi downloading, niwamara kwigera kuri niwamara kugeza kuri mashine uyinstale nk'uko bisanzwe. Ubundi noneho Let's View app yuyigiyemo urabona ikwereka the Wi-Fi uri wowe na mashine yawe na telefone yawe. Gerageje kudisconnectinga urabona ahita ikwereka izina rya telefone. Hano reka nzumingemo gakeya noneho kuri telefone ihita ikwereka aho ugomba ku izina rya mashini yawe. Ukakonekitinga bisanzwe nyine uyinjiramo igahita ikwereka ikwereka option ya connect. Ya urabona yuko screen ya telefone yanjye ihisiza muri mashini. Wareba amafoto ufite muri telefone yawe arebera kuri mashini ibintu byose. Ambo niba unyuzwe niba ubonye muri no video igihe cyose abari umwanya wo kwiga utuntu dushya ntibizagucike. Rero ukoresheje ukoze subscribe kuri iyi channel uzajya uhora ubona ibintu bishya kandi bigezweho. Right, ubutaha tuzarebera hamwe uburyo bwo gukoresha telefone yawe Android ishaje ukayikoresha manuze kamera y'umutekano cyangwa se CCTV camera. Stay in touch. Ciao, bye.